umugisha Boneri Kasemiro. Boneri Kasemiro yinjiye gitwari. Ameze neza rwose yambaye neza. Ageze yarabasuza bisanzwe. Aricara. Baravugana. Kimwe mu bintu namenye. Nkesha umwe mu bantu bari bari kuri yo table kuri ayo meza. Boneri yababwiye ngo mu cyubahiro mbagomba. Nimwe mwandeze nimwe mwanyuze uwo ndiwe. Ntabwo rero pe murese ahubwo niyo yamukoze nk'umukino yongeye kumushyira kuri spotlight yamushyize kuri yo yavuye kwakana mugire Hirozi ajya muri mukura ava muri mukura pe ari gusema akina mu mwaka umwe yego aza muri apera banzamo arababwira ngo ariko nubabonye arababwira ngo kuntekereza no kwifuza ko twakomezanya nange ubwanjye nabyifuzaga ariko ndimo ndatekereza kwagura ibitekerezo ndifuza kuransa kariyeri yanjye hanze y'u Rwanda fite yo ni byiza cyane offres tandukanye zera nahari fite amahirwe menshi cyane abakinnyi b'ikipe nationale benshi bakina hanze niyo mpamvu mu cyubahiro ari ibintu byakomeye ubwo haje abanyamahanga benshi turasabwa abanyarwanda benshi hanze yego niyo mpamvu mu cyubahiro mbagomba ndabubashye kandi ndabakunda ndabemera nk'ababyeyi banjye mu mpamahirwe nanjye nerekeze hanze cyokora biramutse byanze nta yindi kipe nimwe nzakinira kuri ubutaka bw'u Rwanda nimwe usibye ikipe bitanya mukandagira mu kibuga harumbwiye sinabyemera niyo mpamvu tuvuga ngo samakuru yanjye harwanditse avuga ngo nyamara picu ngo yahawe 45 ngo azajya ahembwa icyatanu niyo mpamvu twavuze ngo ni ibivugwa amafaranga ntituyazi icyo tuzi icyo nuko gusinya sinya nanze kuvuga amafaranga kuko sinza amafaranga sinshaka kwipasa uyu nawe nyandikiye sinabyizera byose ntabwo tubiteje agaciro ariko ntitunabyemeza ariko yasinye ariko icyo twarebaga twebwe ni ikintu gusinya yasinye Boneri ndashaka hanze amwe mu makuru namenye nuko yababwiye ko vuba cyane ofreye yo kujya hanze nidakunda ashobora gusinyira APR nabo bamuhaye iminsi bumvikanye iminsi ntarengwa kugira ngo APR itekereze plan B niba Boneri bidashoboka niba ugiye hanze ugende dushaka undi niba byanze tugusinyishe Boneri arasohoka ibyo amafaranga ntabyo yavuze ubwo ntabyo bigeze bavugana n'amafaranga reka nta kimwe nta kimwe umuhungu wo mu misozi miremire muremure cyane w'intarumikwa baza kunda Rodri bya Kasemiro umusore w'intarumikwa ewe yikundira Rodri cyane noneho arasohoka asotse urabizi ko tennis club na hantu hanini cyane fatira icyo kunywa n'icyo kugira ngo bajya ku ruhande nk'abakinnyi barimo gutegerezanya bari kugira ngo barebe ari bingaro nini ibingaho ngaho mu gihe bicaye aho ngaho we n'umuntu bitaniye umugabo kurode baganira haba haserutse kamera yacu twari twayiteye aho hafi haba kamera ya TV 10 yarira aho hafi irimo kujumera ari umuntu arimo kwinywera agakofa aho hafi urabona kariya kamera Sama bafite uyu muyobozi wo muri production wacu wabonye ko araga kamera agenda na kazu gato cyane udashaka kubona yaje namubwiye ni we fatiye iyo kamera uyitereke uyikubite ku ishati y'umuntu hari umuntu wari wicaye ameze gutya abireba amashusho yakira hanyuma icyaje kuba niki mu minota mike nka nyuma y'iminota 30 kuko ba Boneri baje saa 10 hatagira abantu bavuga ngo ni saa 6 ni saa 10 ibi nitubivuni tubeje meza ryari zejo zani mugoro zejo turimo turakina ko bari babwiye saa 6 se bari babaje bakine se ntubaza uburyo bagenda basete birenge reka tuze tubanze twamamaze ubundi wowe uraza witu kuri buri wese papa we cyane bukandi ibyo baba batoza nibyo bemera byo kuvuga ngo ugiye kwikodeshereza kuvuga ngo ugiye kuba umusinzi ugiye kuba ngiye kwigenga ntibishoboka gomba kuhava ujya gushaka umugore yandikira Mugisha Gilbert barafinda message yandikira message niyo mugabo Claude wibera nawe numva nawe yibera za busanza yo hirya za Kanombe urumva yandikira Nshimira Imana Ismail Picu message arababwira ngo tugomba kubonana namwe saa 6 zuzuye mugomba kwitaba tene urumva yandikiraga buri wese kugitike akambwira ngo saa 6 ariko se uri bwita Abedi ko atarimo ntibamukene Abedi tuvugana ntago bamufite muri gahunda Abedi ubu ngubu tuvugana kugira ngo iyi ni ativa mu nzira tutayibagirwa umuntu bita bigira Imana Abedi ubu tuvugana ari muri Tanzania arimo kuvugana n'ikipe bita Singida Big Stars ubu tuvugana byaba ari biza rero aryamye muri Tanzania Singida Big Stars nibijyanga nibwo ari buhindukira akaba yagaruka mu zindi negotiations akavugana ariko ubu tuvugana ubwo kazunga dukurikiranire aba no muri Tanzania umenye
bihagaze gute ibyo nasinye ndaza kubaza uraza kubaza uko bihagaze hanyuma nyuma yo kubaho ubwo butumwa abakinnyi n'abakinnyi b'abastari burya bakinnyi n'abantu cyane bagenda buhoro umuhisa ntayubahiriza ariko mbere yaho kubera ko bari bari muri negotiation na engineer Tade Luanga wageze Kigali mbere bagombaga kubanza kuvugana nawe kandi kontrol yo kuvugana n'umukinnyi ntabwo bita byihuta ni nawo mpamvu bamwe bagiye basanga yabandi umukinnyi wa mbere wagezeyo wa mbere wageze kuri bretse numve ni mugisha ni ruboneka ni umukinnyi wa mbere wageze nini umugabo Claude ruboneka sarimo ruboneka wa sorry ruboneka ndibeshye ni Bonere Claude niyo mugabo niyo hageze mbere munabizi neza ko nanu batarakira amazi yaravunitse niwe muntu wa mbere wagezeyo mubo ngiye kuvuga agezeyo avugana na APR ariko bagira ibyo batumvikana kubijyanye na senti feza abaswere bavuga feza Claude arababwira ngo buriya bakangende mitekerezo yanarangizanyije n'umuntu bita Serie uyukana mugire ubundi uziko inshuro zose ya peri ya muguzi ni Serie wanegosiye agakontra Serie ngo bamuhaye amafaranga atabaho Claude asinya vuba muri Ayi Kigali narabimenye bagabaniye hagati itima ubundi bagabaniraga hagati Serie anongererega ntabwo ari gusinya gusa anongera ngo anongere itima ari ya myaka rero anongere inyuma ni imyaka 23 ni eh apere yamuhaye amafaranga menshi ubundi apere maze kumushinja amashuri icyo namenye nuko uko nabyumvise APR ngushaka kuba yanamuhaye n'amafaranga ari atari muri kontra bakayamuha ku ruhande yishimwe oya perezida w'icyubahiro arabikora ngo yarabikoze rwose ntabwo byanditse ngo baraguha miliyoni 5 n'urugero ashobora kuvuga ati kubera ko umukinnyi yarakuvunnye umutegura ako kandi agashyiramo kuko arabizi ko abo bantu bategura abakinnyi batoya akabarira akabakuza birabavuna benshi baranahomba bamwe batwarira ubusa abandi baka urumva rero niba agize amahirwe yo kujya mu ikipe ifite ubushobozi harimo nako kantu ko kuvuga ati reka twishyurire n'abandi bagize icyo babonaho niyo mpamvu niba yakahawe 5 ashobora kumuha 10 niba yakahawe 10 ashobora kumuha miliyoni 20 nubwo buryo rero afande kabare bakora ariko Serie yabakiriyeho pe sinkubeshye nubwo nawe yabasponsorizeho byinshi umuntu atabirenze ingohe ariko Serie yabakiriyeho kazu ibaze 50-50 buryo se sengani kazu imyaka yararenze rero hari ya myaka ntarengwa ni 23 ninga itima ninga ikuri yo mukiri yigenga abayigenga kuri niyo mugabo niyo waramureze urahitubona hari imyaka agera makaba yigenga komeza rero hanyuma umuntu bita niyo mugabo Claude barumvikana baravugana ariko asohoka atanyuzwe se ndasubira inyuma nibyo Claude n'umukiri mwiza kandi ukiri mutoye Claude ko yibagirwa ko amazi igihavunika cyane ariko kuvunika ntibyakuraho kazungu kuvunika ntibyakuraho agaciro uru mukinyo nasho yana agaciro kawe kandi yavunikiye mu kazi ka IPR ntabwo yavunikiye ku ruhande yavunikiye mu kazi Claude ajya hanze oya tunabivuga ngo abakinnyi babene igihugu tugomba kubaha agaciro iyo twavuga byose nubwo abanyamahanga baza ariko abanyamini igihugu bashoboye nibagira agaciro kabo umukinnyi uhembwa 10,000 nkakure mu Bwongereza bari kuvuga hari cyane ikipe ziratitira kandi abanyamahanga barahari babataka ariko kumukoraho urashya umva umwongereza wese uzi umupira kazo n'ikindi kintu natwe mu Rwanda icyo kintu ndagishaka umunyarwanda uzi umupira agomba kuba henze n'ikindi kintu abene aba batuza nabo barwanga badahiruka mu kibuga umpa amafaranga na rero nayo kunze gutoragura kazana batazwi none ndi bigera kuri muhereka vuba umunyarwanda ngo uyangu isoko rwa kandi umuze oya usanzwe umuze ikintu sinzakemera sinabyiza ko umunyarwanda niba reka semira uzi umupira ni muha amafaranga menshi ikindi kintu hari umutego Paris Saint-Germain yaguyemo mu minsi ishize iyo kugira abakinnyi batatu bafite saleri zingana n'iz'abandi bose basigaye diriya ni ikosa babanye igihugu bafite bari bafite saleri y'umuntu witwa Lionel Messi diriya ni Rotembape n'umuntu witwa Neymar buryo wateranyaga amafaranga yabo yarutaga yo bahemba abandi bose basigaye nta balance yari iri mu mishahara yabo ikiba gisigaye rero na APR niba mugiye kwinjira muri iyi gahunda ya yo gukoresha abakinnyi b'abanyamahanga wishyiramo ikinyuranyo kinini kuko umukinnyi yumva ngo yaguzwe miliyoni 100 wowe muhaye 20 yego contract buri muntu wese aranegosiye ukwe urumva icyo kintu ariko mwirinde gushyiramo ikinyuranyo cyane umukinnyi ukiri mutoya uri mutoya buri reka tuvuge kuri aba 11 abanza mu kibuga ntugire umukinnyi w'ibihumbi 10
uri mu ikipe nguze gutekereza ko nuzajya mu pasa agomba guhembwa igihumbi wenda amadorari 800 zamurira standard rimwe cyane yego yego kuburyo nibyo batagusabye wowe ubikore uvuga uti wowe wumva bahembwa ngai bashire mu buzima urabona nakubwira ati bibiri tuti twe tuzaguha bitatu buri abazungu nuko babikora yego baguha nibyo barenze ibyo usaba kugira ngo uzakore neza kurusha.